Aya magambo ni ubuzima. Ikintu abakristo babuze gutunga ijambo ry'Imana muri bo nka logos cyangwa se rhema. Bavuga Imana, bizera Imana, basenga Imana, bakorera Imana, ariko muri bo ntabwo iyo Mana ibyibushye nk'uko bayivuga. Ndashaka nkubaza, Imana uvuga ni Imana wizera, ni Imana ukorera, n'ubuzima urimo birasa? Niba bitarasa, uracyafite akazi. Imana uvuga, Imana wizera, Imana ukorera bigomba gusa n'ubuzima urimo.